Hello, ndabasubije cyane umva. Merci beaucoup kabisa abantu mwakoze subscribe ejo mwarantunguye ejo nabonye aba subscribers benshi. Wow. Umva murakoze cyane ni inkunga ikomeye mwanteye mukomeze kunshyigikira rwose habaye hari n'undi ufite channel nawe yasharinga tukakora subscribe. Ndabizi ko rwose mu Rwanda abanyarwanda umushyigikirana uraturanga kuva kera. Mbikuye ku mutima ndabashimiye cyane. Rwose nimuzagaragaza gukomeza gukora share mushyira amakomanteri aricyo ushaka kuvuga umuntu yazababwiraho cyangwa ushaka kumenya umuntu rwose mujye mwandika muri komanteri video nzayikora mbibasobanurireho uko mbizi rwose mwakoze cyane. Uyu munsi ngiye gukora aka video ngiye kujya guhaha. Murabizi ko abantu benshi aba diaspora kugira ngo kubona ibiryo bya Kinyarwanda mva ni ibintu bitugora cyane kubona igitoki kubona ubugari buvuye mu Rwanda bazi ko ari ubugari bwiza kuva ku isi nabonye mva n'ubwa mbere ubu ndagiye byabuva mu bindi bihugu wabumeze mva ntazi ukuntu umeze ariko ubugari buvuye mu Rwanda buryoshye cyane iyo twagize Imana tukabona umuntu ubutuzanira abantu mu banza barabizi ko rwose kubona ibiryo byo bivuye mu Rwanda ibiryo ziva mu Rwanda rwose mva ni ibari imari ikomeye cyane. Uyu munsi ngiye kubajyana ahantu ntuye ngewe harantu haba magazi bacururizamo ibiryo byo kurya nyine bimwe byo mu Rwanda bizarwarwa iki amasusuma n'ibitoki. Uyu munsi bazanye igitoki n'ibijumba mbo ngiye kugenda mbereke uburyo muri bwishi ngiye kugenda mbereke ibihari ibiri kuboneka sinzi ugiye bahangura sinzi n'icya ngiye kujyayo ngiye kubereka ibihari muri ukuntu ibiciro byihagazeho. Ibiciro cy'igitoki umuntu kigura hafi amayero 5 ikiro kimwe murumva ko rwose aba ari imari ikaze birutanaza haba ahubwo umva bo muze nagiye muri meji bo agende bundi mbereke uko biba bimeze mwahita mwumva ko rwose ko biba bikenewe cyane muri detail bihari muri detail uko bimeze bigenda bipanze muza bose barajya mureba ukuntu bimeze. Aro dutangire reka gende no kuvuga menshi reka ngende mbereke ngo nageze miyo magaze dore ntangire mbereke ubugari bwa kinazi muri nawe amayero 18 umva dore sosoma imva murebe namwe ubugari buva mu Burundi nabwo magere na aramoko menshi ubugari cyakora ahubwo mu ndangire ubugari bwiza ko nabonye bura bwa kinazi ibindi nasigaye mbona nkazi kuntu bumeze isi harimo ibiheri byinshi cyane dore bana ifosombe ingano umva biciro birahagaze birahenze ariko nyine nuko nukwihiriza dore kawunga mba wango nitujya kawunga iraboneka kawunga iraboneka datwe so ngatwirya dore mba masaka na yarahari ariko nyine ikiro kimwe na amayero 950 nawe muribe dore kanoze nabwo ni 9 amayero 950 hafa amafu yose ni amayero 950 dore sosoma we mba Mugana ntabwo nzi ukuntu bigora dore agashya nako icupa rimwe amayero 1950 we dore akarusho akacupa gatoya mva dore ubunyobwa ikiro kimwe do namwe murebe ukuntu bihenze cyane ewana dore ikiro kimwe cy'ubunyobwa dore ni amayero 9 kize mu Manyarwanda urumva ko ewana dore ikirungo cy'ibirungo nabyo birahari rwose bya roiko bya birungo by'intuzo by'amafi mva nta kidahari pe ibira byose birahari nyine nuko bihenzeho buke ariko nyine nuko mva ubunyobwa buseyire amayero 5 icyo kimwe amayero 5 dore dore akabanga na mva gatuye amayero 320 wow koko umva nge naguze ibiro ngahera naguze ibiro 20 naguze ibiro 4 by'ibitoki nishanga amayero 20 na umva ikiro kimwe y'igitoki cyo kiri kugura amayero hafi 5 na dore ya sombi itekwa byihuta ku munota dore nawe mva
nyine dore n'imiriro nagezeho ndayibereka rwose, imiriro nayo irahari. aho ukuntu nayo ihagazeho nk'izi ngizi ntabwo wazibona muri supermarket zisanzwe hano, umuntu ntazo wapfa kubona. Iyi ngiyi hariya nta kibazo. hari inzoga udashobora kubona hano ariko nyinshi ziba ziboneka nabo nta kibazo. dore na Guinness yo nasanze nayo bayicuruza, umuntu uyikunda ngo yayigura. reba magi agashashi. nasanze igitoki cyendaga gushira ariko ntacyasanze, ibijumba nabyo nasanze byashize. kandi uko maze kubibona murabona ko rwose ibiciro byihagazeho. usanga hanini ibintu nka kuntu tuvuga mu gihe nk'abantu baguze nk'ibintu hano bakabizana kubicuruza mu Rwanda, naho babigeza mu Rwanda naho ibiciro bakabikuba. so ni kimwe nk'uko rero natwe byavuye hariya mu Rwanda nk'ibiro bafu bugari, iyo bugeze hano nyine ibiciro biri kuba, urumva ku mpande zose nuko biba bimeze. ariko nuko bimeze, ariko ntacyo bitwaye. yari ikintu ukunda rwose, nta kwiyima n'ubundi tuzapfa. nimukiyime n'ukwihereza. nagiye ngiye kugura igitoki no kugura ubugari, nibyo byari bijyaniye ahanini. ariko ndavuga ntikamprofite mbereke ukuntu situation uko biba bimeze. nuko bimeze rero, ngo nazajya agira umuntu uba nko mu Rwanda mujye mutwoherereza. iyo biba mu Rwanda niho biba bihindutse. ariko nta kibazo, ngenda ishimba kwiyamagaza ihari, mbasha kujya kugura ibyo byose, mbasha kujya kubigura, so ntacyo bitwaye. igitoki ndakibonye umunsi ni umunsi mukuru kabisa, ndaza kukirya nishimye kuko sinari ngiherutse. nuko mujye mutwoherereza, muje nk'ino rwose mujye mutuzanira nk'icyo gafu ibitoki mujye mutuzanira nk'ako gafu, mutuzanira byose, amakofi, amati, ibyayi tubikomeye cyane. ariko hano naho birahaba, ariko ubu ntabwo ari zimwe murabyumva. ibyo wacu nabyo ari umwimerere wa nyawe. ndabashimiye cyane bose wafashe umwanya ukareba ino video, wakoze cyane. mukomeze mukore subscribe, munshyigikire, ni inkunga ikomeye cyane. kugeza subscribers babaye benshi, nzayambagezaho umva amavideo menshi ubwoko butandukanye byo guteka, twige ibintu byinshi, amatips, nzabereka by'ubuzima busanzwe bwa hano. ntuye hano mu Faransa, so nk'umuntu ushobora kuba ati se mu Faransa abantu babayeho ati ushobora kuba ufite amatsiko ati se niguteye tuvuga nk'urugero abantu nko batega, urabona ko mu gutega hano biratandukanye n'uburyo batega mu Rwanda. hari igihe umuntu aba afite nk'amatsiko ashaka nko kubimenya, ufite amatsiko y'ikintu wazandika muri commentaire nkazabikubwiraho cyangwa se nkazabikwereka rwose. muri karibu yo mwaporopoza uko mubishaka. ndabashimiye, Imana ikomeze kubarinda, mukomeze mukore share, like, mukomantinge. murakoze cyane. ciao, na ejo nzabikora video uko nzagiye guteka cya gitoki, iriya mari yanjye ikomeye. nzabereka video uko ngiye kugiteka rwose, nari ngikumbuye. ciao, murakoze cyane.